amagambo n'ubudahanije Yesu mu bantu ukaba utamuhamije muri corona ukaba utamuhamije mu nzara ukaba utamuhamije wamba bisa nawe nugera kwa data twese ntaga zaguhamya azakwihakana zubatse nigeze gukomenya nubwo ari nimba gasinigeze nkumenya buryo nubwo hanuraga buryo sinigeze nkumenya muyandi magambo tubona nyine uri umuntu mwiza wambarije pegera kubira tugayangura akishijwe uracyari imbuto kandi burya ntago uri kwera imbuto nkuko Yesu abishaka erega Yesu ntago ari kureba by'abantu ari kureba bya byo gukorera ahantu hiherereye niho Yesu tandone kuta uri nefone star ari kuni nenema ari kutalawa ari ku nefone star ari maranene talawa ari marareba niho Yesu ari kureba Nagari kula byabi n'abantu tukuziho ngo kubusenga cyangwa kubuhanura cyangwa se kububwiriza kubuyoboye abantu mu pasiteri kuburi umuhanuzi kuburi umuvuga butumwa nago ibyo Yesu nagari byari kureba ahubwo ari kureba handi yo kuvuga ubutumwa nyuma yaho ukora ibiki nyuma yo kuba pasiteri yoboye abantu nyuma yaho ukora iki nyuma yo kuburi umuhanuzi nyuma yaho ukora iki nyuma yo kuburi umuririmbyi nyuma yaho ukora iki nico Yesu ari kureba mbese kula byabi ndukora ahantu hiherereye nagari kula byabi ndituzi hoya Yesu ari kula byabi ndukora ahantu hiherereye Yesu nashimwe cyane mbere yuko dukomeza ariko nanjye ndashaka kubanza kuvuga Imana ho gatoya ndashaka kuvuga rutagwabiza iminega rwa mugabo nyirigira umwami w'amahoro nkunda kwirahira Yesu nashimwe dore uyu nguyu ni utanga ituze ku badatuje abateregwa kabatetesha bagatemba itoto batohagiye urusogo rw'umuteto w'ubutoya rukabatemba amatama yombi uwo ninde ni Kristo ndavuga umuhanga mu byo yahanze wahanze byinshi bihambaye ndetse n'abahanze duhanga iby'isi na wahanga ibyahanzwe n'imbaraga ze zihambaye amen amen Iyi Imana ishobora byose ndi kubabwira Daniel Meshake Saduraka na Bidenego bari barayisobanukiwe neza maze umwami arababaza atari ko se koko Imana mwiseye ibasha kubakiza amaboko yanjye aba basore barabubwira bati Imana dukorera ibasha kudukiza ariko nubwo itadukiza ntago twayihakana nta nubwo twayivaho Imana ishimwe cyane Kristo bene data bantu mukurikiye abayo TV bantu tugiye kubana muri iki kiganiro reka mbabwire hari abagabo hari abasore hari abakobwa hari abagore bavuze bati Imana yacu nubwo itadutabara nago tuzayikuraho Yesu nashimwe hari abakobwa bavuze bati turabiza Imana dusenga ibasha gutanga abagabo beza ibasha kutwubakira ingo z'umugisha ariko nubwo itabikora nago tuziyandarika nubwo itabikora nago tuzicuruza nubwo itabikora ntago tuzajya mu busambanyi ngo nukugira ngo tubone amafaranga oya tuzakomeza tubinyanga mugayo gukiranuka kwacu turagukomeje gukiranuka kwacu tuzakugumaho mu izina rya Yesu Kristo Yesu nashimwe cyane hari abagabo bafashe imyanzuro baravuga bati Imana dukorera ibasha gutanga agakiza Imana dukorera ibasha kuduha amazu Imana dukorera ibasha kuduha amafaranga ariko nubwo itabiduha ntago tuzatanga ruswa ngo baduha akazi ntago tuzajya kwiba ngo tubone amafaranga gukiranuka kwacu turagukomeje amen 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 mvuze iby'Imana sinabisoza ni munyemerere nakira umukozi w'Imana tugeze ikimana akize ku mutima we karibu umukozi w'Imana muri studio za Abayo TV murakoze cyane netwa ntakirutimana Elie ando musore ntuye mu gatsata andi na kwituro rya cyahafi Provence ni muhima nonteranira rero nejejwe no kuza kubana namwe mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana kandi akeka ko tutabanye imisi mike ya kandi akeka ko twagiye tubana tugafashwa ndetse twagiye twungurana ubwenge turahugurana twagiye dufashanya muri byinshi rero twaherukanaga kera no kumurembye we w'indirimbo yavuze 2015 ariko none nyamara dusubiye kongiye kubonana tutishwe n'ibyaha dushima Imana rero kongiye kuduha uyu mwanya tukaba tugarutse turi amahoro dume kumwuka bazima kandi namwe Imana yarabarinze bakurikira Abayo TV ndabashimiye rero tujye kuganira ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe kandi akeka ko tubuze gufashwa murakoze cyane tujye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Matayo ibice ni 20 ni 26 umurongo waho wa 69 aravuga ngo titira amagambo avuga ngo Petero yihakana Yesu ubwo Petero yari yicaye hanze mu rugo umuja aramwegera aramubwira ati nawe wari
wari kumwe nawe na Yesu n'umunyagalila mirongo irindwi maze abihakanira imbere ya bose ati ibyo uvuze simbi sinzi ibyo ari byo mirongo irindwi na rimwe arasohoka ageze mu bikari mu bikingi by'amarembo undi muja aramubona abwira abahari ati n'uyu yari kumwe na Yesu w'i Nazareti yongera kubihakana arahira ati uwo muntu simuzi murakoze cyane tujye gusoma muri Mariko ntabwo ndibuze gutinda Mariko 11 umurongo waho Mariko 11 11 umurongo wa 12 haravuga ngo bukeye bwaho mu gitondo bamaze kuva i Betaniya arasonza 13 areba kure abona umutini uriho ibibabi arawegera ngo ahari yawubonaho imbuto yamara awugezeho ntiyagira icyo abona keretse ibibabi kuko kitari igihe cyo kwera kw'imitini Imana tugire neza tuyo gusoma hasi tujye kuganira amagambo y'Imana ndakeka ko aya magambo umwuka aze kumfasha kuko biba yari njyewe ntabwo nabishobora kuyasobanura dusomye amagambo meza cyane iki ni saa gihe Yesu yari kumwe n'umugabo witwa Petero uyu Petero yagendanye na Yesu iminsi myinshi cyane uyu Petero yakuranye na Yesu iminsi myinshi cyane uyu Petero yabanye na Yesu akora ibitangaza iminsi myinshi cyane bari kumwe Yesu yahinduye imigati yatubuye imigati n'amafi bari kumwe na Petero Yesu yahumuye impumyi Petero ngo bari kumwe Yesu mbese yahagurukije ibirema birahaguruka biragenda ari kumwe n'umugabo witwa nde Petero yari kumwe nande na Yesu Yesu yagiye atuma ibirage bivuga bitubara bikavuga ari kumwe n'umugabo witwa nde Petero uyu Yesu yasibuye ipfamatwi birumva ari kumwe n'umugabo witwa nde Petero bishe kuvuga ngo kuba wabana na Yesu iminsi myinshi ntibyakubuza kumwihakana ugeze mu kibazo runaka bishe kuvuga ngo hari abantu babana na Yesu bagera mu bibazo bakamwihakana kuko bageze he mu bibazo kandi barabanye na Yesu Yesu akabagaburira Yesu akabagira neza Yesu agatubura imigati bareba Yesu akabakiza bari barwaye bari kumwe na Yesu ariko ntibibuke neza Yesu yabagiriye ntibibuke icyagiye Yesu abagirira neza ahubwo bakibuka ibibazo bagezamo ku kanya ngo uyu Petero bibiri tubwiye neza ngo ako kanya ngo haza kuboneka umuja niyo jambo dusomye ngavuga ngo n'uyu nguyu yari kumwe n'umugabo witwa Yesu twamubonye ngarwanya Petero atava ati ni ukuri njye Yesu muvuga ntabwo muzi Yesu muvuga nta nubwo nigeze kumumenya nta nubwo nigeze mubona ngo Petero ananirwa guhamya Yesu aha hantu mbese ananirwa guhamya Yesu ahantu byari bikomeye ntiyamuhamya Petero yibagirwa ukuntu Yesu yahumuye impumyi bari kumwe arabyibagirwa aramwihakana ako kanya Petero yibagirwa ukuntu Yesu yahinduye yatubuye imigati n'amafi abari kumwe arabyibagirwa agira ute aramwihakana Petero yibagirwa ukuntu Yesu yabakijije mu nyanja umuraba wari mwinshi mbese ugiye kubatembana Petero arabyibagirwa aramwihakana Petero yibagirwa ukuntu Yesu yamusanze yararobaga akamukura mu kuroba akamubwira ati uzajya uroba abantu aragira ute aramwihakana mu yandi magambo bishatse kubangara abantu muri iyi minsi bari kwihakana umugabo witwa Yesu cyangwa se bari kwihakana Imana kuko bageze mu bibazo runaka bihakanye Imana ku bwa korona abantu benshi barabarokore bararetse uburokore barambitse hasi bihakanye Imana abandi barabapasitari barabiki bariki mbese baravuga butumwa barabahanuzi bihakanye Imana bari birambitse hasi ku bwa korona ariko natawe niwe ugihagaze komera
ubundi ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo nuhamiriza Imana mu bantu. Yesu ni ryo jambo yigeze yavuga umunsi umwe, numamiriza mu bantu nanjye nzaguhamiriza imbere ya Data twese wo mu ijuru. Mu yandi magambo, n'ubudahamije Yesu mu bantu, ukaba utamuhamije muri corona, ukaba utamuhamije mu nzara, ukaba utamuhamije wamba mbese nawe nugera kwa Data twese ntabwo azaguhamya, azakwihakana, zubati sinigeze kukumenya. Nubwo aririmbaga sinigeze nkumenya, burya nubwo wahanuraga burya sinigeze nkumenya, nubwo wabwirizaga burya sinigeze nkumenya, burya nubwo wari wadansaga ugabyina nta burya sinigeze nkumenya, nubwo wahanuraga sinigeze nakumenya, nubwo wahanuraga sinigeze nakumenya, washigenda. Mu yandi magambo, n'ubutagize igihe cyo guhamya Yesu mu byawo cyangwa se mu makuba, nta kindi gihe utaza kumuhamya ngo akwemere. Niba utamuhamije mu byago no mu makuba, nazanye ijambo rivuga ngo uhamya Yesu mu byago no mu makuba, niko ijambo nazanye rivuga. Mu yandi magambo, bigenda na Bibiliya ngo tukubone kugenda na Bibiliya, ntabwo uhamya Yesu ufite muri wowe. Ubundi ntabwo nasomye irindi jambo rivuga ngo ako kanya ngaza gusonza, amaze gusonza ngareba kure ngabona igiti cy'umutini, ngaribwira Yesu umutima batukubye se kose uriya mutini ni nkujyaho cyangwa se nkawegera ndibuze kubonaho imbuto nka zibyo. Ngaragenda nk'uko aje kureba ko uri kwera imbuto. Ahunga muri karisho tuzaje kurakwira nimuri kwera imbuto, aho ukoreraje kwa nimuri kwera imbuto, aho ugenda aje kurakwira nimuri kwera imbuto koko, aje kureba. Mu yandi magambo, minsi yashize nifite na mubivuga ngo Yesu ari kubarura, ibyo ko ari kubarura, arimo arabarura ra. Aje kureba, ngaragenda, ngaho kimara kugenda nk'uko agiye muri iyi minsi ari kugenda, abarura areba abantu babihagazemo neza, n'abari kubeshya beza. Nubwo waduhisha, amaso y'Imana ntabwo uzayahisha, Jya umwana muntu uzahisha. Ariko rata era imbuto mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye, era imbuto ku manywa na nijoro ze. Mu yandi magambo, ngo amaze kugenda ngo ako kanya ngo ajya kureba ngo wa mutini ngakiwugeraho, nk'uko Yesu agiye kuza kureba muri karitsiye utuyemo arebe niba ukwera imbuto, agiye kuza areba ahantu gucururiza arebe niba ukwera imbuto. Menesta kutala walabi enestansi, agiye enego, agiye kuza kunestaya kureba ahantu ukorera, ahantu utuye, ahantu ugenda, ahantu uhahira, niba urimo wera imbuto mu isoko agiye kuza kureba. Ngaraza ndi kwihuta, ngaraza akimara kuza ngagera ku giti cy'umutini asanga ngo nta mbuto ziriho. Ngo wumve igitangaje muri ibyo ngibyo, ngo Yesu yaje kureba wa mutini atari mu gihe cyo kwera kwa wa mutini. Bivuze ngo Yesu aje kureba ko uri kwera imbuto mu gihe kitari cyo, mbese agiye kuza kureba mu gihe kitari cyo, mbese agiye kuza kureba niba uri kwera imbuto mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Tugiye gusenga mu kanya. Mu yandi magambo, ntaguhamya ufite muri wowe nta nubwo wakera imbuto, ntakwihangana ufite muri wowe nta nubwo wakera imbuto. Mu yandi magambo, tubona nyine uri umuntu mwiza wambarije pegera ku birenge tukagira ngo urakijijwe uracyera imbuto, kandi burya ntabwo uri kwera imbuto nk'uko Yesu abishaka. Erega Yesu ntabwo ari kureba ibyo abantu bari kureba, ariko bya bindi ukorera ahantu hiherereye. Niwe Yesu utandone kuta uri nefone sitari, ariko ni nenema, ariko utarawa, ariko mu nefone sitari, arimo aranene ntarawa, arimo arareba. Niwe Yesu ari kureba, ntabwo ari kureba bya bindi abantu tukuziho ngo kuwusenga cyangwa kubuhanura cyangwa se kububwiriza, kuba uyoboye abantu n'umupasiteri, kuba uri umuhanuzi, kuba uri umuvugabutumwa. Ntabwo ibyo Yesu ntabwo ari byo ari kureba, ahubwo ari kureba ahandi yo kuvuga ubutumwa nyuma yaho ukora ibiki. Nyuma yo kuba pasiteri uyoboye abantu, nyuma yaho ukora iki? Nyuma yo kuba uri umuhanuzi, nyuma yaho ukora iki? Nyuma yo kuba uri umuririmbyi, nyuma yaho ukora iki? Nicyo Yesu ari kureba. Mbese kwa bya bindi ukora ahantu hiherereye, ntabwo ari kwa bya bindi tuzi. Hoya, Yesu ari kwa bya bindi ukora ahantu hiherereye. Ijisho ry'Uwiteka riri kureba. Yesu aje kureba imbuto uri kwera. Karitsiye utuyemo uri kwera imbuto. Ahantu hahira uri kwera imbuto. Aho ugenda uri kwera imbuto. Mu baturanyi uri kwera imbuto. Isoko uhahira mu rukwera imbuto. Aho ucururiza uri kwera imbuto. Ahandi hose biri kwera imbuto. Aje kureba. Ariko nyemerera ugire guhamya muri wowe. Uhamye umugabo witwa Yesu, numara kumuhamya. Yewe, muhamye. Numara kumuhamya azabona kwera imbuto. Mwe ni magambo, utaragira guhamya muri wowe nta nubwo wakera imbuto, utaragira mbese kugira ibyo wanga nta nubwo wakera imbuto, utaragira ibintu usezera nta nubwo wakera nestaya nekutalala wala pi enestansi nta nubwo wakera ikintu bise cye imbuto. Imana tugire neza, iduhe guhamya mu gihe gikwiriye, mu gihe gikomeye, mu bishyirago no mu makuba. Imana niduhe guhamya, kuko abantu babuze guhamya. Ayiwe, abantu babuze guhamya, abantu barasambanye babuze guhamya, abandi banywa inzoga babuze guhamya,
abandi talalawa labi enestaya abandi baragamba babuze guhamya abandi nestalawa tango bagizamo kuba babuze guhamya abandi bese mwende magamba abandi babaye banyamwigenda bagize urwanga babuze guhamya ariko najya ngo ngire guhamya muri wawe numara kugira guhamya muri wawe Yesu azaguha kwera imbuto kandi nukuri Yesu ari kuza kureba imbuto umuntu ari kwera kandi nubwo nibwo kitarije cyo kwera imbuto ariko aje kureba nibwo kuzera uko bikwiriye aje kureba ahandi wiherereye ukora iki ahandi uhereye uri mu biki mandi magambo tukubona wambaye kositimu tukubona wambaye ibicungo nambaye ipantaro nziza ko hahandi hahandi tutareba ibyo ukora ni Imana ibizi ariko Yesu ari kureba aje kubarura arimo aramurika talawa ariko ratagira guhamya muri wowe kandi amugira guhamya Yesu aje aguhe kwera imbuto tugiye gusenga tu ene kunestar tu ne talawa la bi ene tandorevo ne kunestar enestar enedre enenema zolewe ne matalabi mane shine Yesu agira guhamya muri wowe gira guhamya muri iki gihe nutagira guhamya muri iki gihe nandi kindi gihuzana ubundi Yesu abashaka ngo mu byago no mu makuba tumuhamye tuburirimbe wa muri imbyo uvuga ngo naho ndibo naho napa nziko nkundwa n'uwiteka ibyo biramagije ndamahoro nakindi kintu Yesu ashaka uje ngo umamye muri korona ubundi se unana kumamya muri korona za mamya byari tubita abantu bamya Yesu ariko bahaza baganya Yesu aragafuka ku muceri mu nzu baganya Yesu afite kahunga mu nzu ngana Yesu kuko bari gucuruza ariko nabyo agiye kuza kureba nimu muhamya kuko byukuri atari uko ufite hamye Yesu ufite umunyu udafite hamye Yesu wambaye umunyu utambaye hamye Yesu wariye umunyu utariye hamye Yesu ufite amafaranga umunyu udafite amafaranga ku Yesu ndi akunda natagira guhamya nicyo nari nkwifurije ugire kwera imbuto eri imbuto ku manywa nane bibere imbuto uryamye bibere imbuto uryamye dufite abantu babyeyi batari kwera imbuto muri iyi minsi ku bagabo babo nabo Imana iraje barane nabo Turamani raje barere namwe shanga babyeyi nimushake mwere imbuto amugiye gikwiriye nk'ikingiki kuko Imana ije kubarana na kubatwara banyu ntabwo muri kwera imbuto ngo bacire bugufi mwisabaga abanye imbwa ubundi ni gute wabana n'imbwa ubwo nawe ubwo nawe urumva ahantu ubugeze ufata umuntu w'umugabo akamwita imbwa abandi bafasha abagabo babita basugabo ariko Imana ije kubana namwe nushaka kubera imbuto mu gitanda wera imbuto aha wera imbuto ahantu hose wamubyeyi aba kubona wawe wera imbuto wifata abana bawe ngo ubite ibicucu hoya ubi Nesta Endra nyamara wera imbuto ahantu hagaragara n'atagaragara nawe mugabo era imbuto ku mugore wawe nubwo uri umugabo nibyo koko ariko era imbuto ku mugore wawe umukiranuki kandi umwubahe mu kirane bugufi ngiye gusengera abantu bari kumva atari kwera imbuto muri iyi minsi abantu bumva bacogoye abantu bumva banamuse abantu bumva batari bafite guhamya muri bo ngiye kubasengera Imana nabwo Imana ibagire neza kandi Imana iba mbese mu yandi magambo aho mwari mugeze mugarukiraho mwere imbuto aneneta kuta enesta enegrere zona wa enefone stance mani shene aneneta kula wa enefone stance menefo enedro ngiye kubasengera Imana kugira ngo ibahe kwera imbuto mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye kuko imbere gato hagiye guca uwambaye imbere gatoya hagiye guca umuntu ufite guhamya muri we ne kwera imbuto mwabagenzi mwe mugiye mu ijoro mwabagenzi mugiye Siyoni narimbinginze ngo ni mwera imbuto mu gihe kigaragara mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye mwera imbuto abantu babareba naho batabareba mwera imbuto mbese mwe nimagamo kwera imbuto ntabwo bigomba ngo ni uko ngo umuntu w'umukene ngo niwe uzera imbuto n'umukire imbuto ntabwo bishatse kuvuga ngo umukene n'uzera imbuto wenyine umukene ntabwo azazera oya hamya mu gihe gikwiriye hamya Yesu mu gihe gisanye nibyo ashaka muri mwene magambo nta kindi kintu Yesu ashaka guha umuhamiriza mu bantu n'akazaguhamiriza imbere ya data twese murakoze njye kubasengera urune ne talawa lalaze ne takuta enefone zota lawa lalabi enefone staya enekuta zolawa enedrai metandone kutalawa no menifone stane kune sansoma zolewa labi enetaye mana ndabanene kune gome ndabasengeye mu izina rya Yesu wanga ku musaraba none aka kanya ndabasengeye gira neza abantu bawe
bagiye kumva ijambo ryawe umuntu wese ugiye kuryumva tarafite guhamya muri we umuye guhamya kumanwa umuye guhamya nijoro umuye guhamya abantu bareba naho batareba nyemera uwiteka ujeze ku bantu bawe bagiye bari ritorero satani amaze kubagusha bagiye bari ritorero bagiye mu busambanyi bagiye bari ritorero bagiye mu nzoga bagiye bari ritorero bagiye mu bugambanyi bagiye bari ritorero mana ariko nakwenye inzogero hembura umurimo wawe hembura itone talala tandone kunesta enegai hembura lalawa hemene fonestanse hembura itoro ryawe iteka hembura abantu bawe abari bana mutsongera bambika imbaraga bari baguye mu mwongero bahivomerere mana banaga byabayobeye gira ukuntu bizenza babona ko ubiteka bacitse intege ngo bambika imbaraga mu gihe gisa n'iki wakabyara n'inkwinzinze je kubaze bo mu izina rya Yesu reka mana barinde kugwisari kandi saro ryari je kubarinde gucika intege kandi joro ryiza nakwinginze uwiteka je kubazeho bagire neza uwiteka hembura umurimo wawe hembura umurimo wawe gabanya barimbuka bongera bakizwa mu izina rya Yesu abari abashumba ye baragira intama mana bazi baraziretse abandi banene kunestaye bararangaye abari menefo abari abahanuzi barabirambitse ariko uwiteka nari mwinyo ngongera uhembure hembura abahanuzi hembura abapasiteri hembura abashumba hembura abavuga butumwa hembura abaririmbyi wakabyara nari nkwinginze yakuze ku bantu bawe aya masaha nonaha uhembura umurimo wawe uhembura itoro ryawe mu izina rya Yesu tusubije kuzimu n'abazimu n'abadayimoni baza kugusha abana b'Imana abazimu n'abadayimoni baza guteza abana b'Imana gusubira inyuma no kunamuka no gucika intege n'abazine talawa tandone kuta Nestala wala bi ndakubita simbaga zo mwijimiza zo zose zarwanya itorero ryawe iteka nganubwo nugire neza abantu bawe ngongera bavomerere ngongera bahe kwizera ndetse ngongera basubukemo kwiringira ngongera kwiringa ka wowe mana yonyine nta yindi mana iriho nta niza se nawe uretse wowe iteka ngongera neza abantu bawe ntikima kumva ijambo ryawe nibe nk'inkota yamujabire igiye ndibasoke mu mitima ihinguranye itandukanye umutsi n'umusokoro batima kumva ijambo ryawe ryawe bakura kandi ribajyana bakimara kumva ijambo ryawe nyemere uwiteka bagire neza ye mana nziza cumara kumvira ijambo ryawe nyemera biribo umuhinge genda uhinga imitima yari yatareka ajya kure ye bacumara kumvira ijambo ryawe unyemerera uwiteka ubanene kunestaye bambika imbaraga bagarare bemye bamwe bamaze kunama uzagarare nabo bagarare badatujwe n'ubanza rw'ibyaha ndagushimiye ku byose ubyumvishije ngabikore kwibasha uwiteka mbasaba ibyo nshoboye umwana muntu mbabe byinshi nibyo ntabasabe bayari umugereka mu izina rya Yesu wambwa ku musaragota amen.